Ibihe byiza cyane kuri mwese mudukurikira, mwese mukurikira Rose TV Show. Nizere ko muri amahoro, nizere ko mukomeye cyane, bifurije kandi amahoro y'Imana. Rero nakoze aka video gatoya ariko kubera ukuntu nari ndi hagendaga haba hari urusaku, ntabwo byanyoroye kugira ngo mbashe gukora video icyo gihe nyine wa muri buri kanya kose nabaga ndimo, ariko hari muto video tw'uduce duce mu buze kuza kugenda mubona tw'urugendo rwanjye. Urugendo rwanjye rero na Emma mugabo wanjye twagiye i Burundi. Ahangaha urugendo rw'i Burundi kuva i Kigali ugera i Burundi ni minota 30 ukoresheje indege 30 minutes. Sha nimbirengaho hari ngo tunota dukeye. Ni urugendo rugufiya kuva i Kigali kugira ngo tugereyo. Nari mbabwiye iyo minota twakoresheje ni minota mikeya cyane. Ni urugendo rugufiya, ntabwo ari kure, ni n'abaturanyi, ni igihugu cyiza cy'abaturanyi. Hanyuma rero nagiye mfata utuvideo tumwe na tumwe nk'uko muri muragenda mutubona two mu ndege, abantu bagiyemo, ntabwo ari mbese nadufashe kugira ngo nereke n'abandi bantu batarajyamo, batarajya mu ndege ukuntu biba bimeze iyo umuntu yinjiyemo, uko hasi ukuntu bigenda bimera. N'utuvideo duto duto nagiye mfata kugira ngo nyine nzabibere ku rugendo rwose ukuntu ruba rumeze. Urumva ni rugufiya, ntabwo umuntu ashobora kubasha gufata ibintu byinshi cyane. Ni utwo ngutwo rero twabashije gufata twaho hantu. Urabona uko biba bigenda bihindagurika, ibicu, imyanja, amazu, ukuntu amazu nyine agenda ahinduka iyo umaze kwinjiramo, nuko nk'uko bigenda ngibyo. Hanyuma rero aho handi ho twari tumaze kugera i Bujumbura kuri aeroport, ndimo dusohokamo nako ka video gato nindi kumwe na Yeme. Hanyuma baza kudufata batugeza kuri hoteli. Yaho umeze neza? Meze neza. Meze ute papa? Meze neza cyane. Mwiriwe muraho neza aba TV show. Turi Burundi hano ino hoteli yitwa gute pepe? Yitwa Botanica Hotel. Botanica mu mujyi hagati na hagati. Banapima neza. Uri kumwe iki? Akaji k'abagabo. Akaji kitwa Bok. I hope ko umugabo wese uzagera muri Botanica azakabyaza umusaruro. C'est un très bon jus. Le jus de papa. Oh my god. Ça peut se voir bien comme ça. Akaji k'aba papa. Hano hari n'akaji k'aba mama. Voilà. Bambwiye yuko ngo abanyarwanda bose bara abanyarwanda kazi abanyarwanda mukunda boke nde ngo kitwa passion and what to uru ino foi ni yina freedom ni mara ko eba mpaji yitwa ngo abanyarwanda kazi barayikunda iyo bageze ino abanyarwanda gukishyiramo kazi yabuze abanyarwanda ntabwo yashyizemo igitsina yashyizemo yashyize abanyarwanda bashaka za bo anyway so abanyarwanda kazi ariko tujya guhuranira ngo yitwa gutya yitwa passion what so ni kubyerekana fructo passion happy nectar fruito okay fruito iyi ni ji y'abanyarwandakazi na ji y'abanyarwanda yitwa bok. Je sais pas si ça se voit bien mais c'est bok. Voilà. Ewa. Iyi ni ji y'abanyarwanda. Nyuma yaho rero twaje kuza kuhava mu ijoro turatembera tujya ku yindi beach yitwa Zion Beach. Ni imwe muri beach nziza nazo ziri mu Bujumbura kuri Tanganyika. Mana yanjye nashatse gufata video ariko hari bereye ibirori, hari urusaku ku buryo byarananiye pe kugira ka video mfata. Nako ka image kamwe nabashije gufataho niyo image yaho hantu ni heza cyane. Ni mujya i Burundi naho muzahagere ni heza, mbese hararyoshye. Ngira narahageze ndishima.
ubwo hari mu mugoroba ntago twabashije gufata ama video menshi n'ukuri yo kuri beach yo mase ntago mwabyumva yego ibaze nyine kugera I Burundi Tanganyika bikakunanira neza neza kugira ngo bashe ku kuyitambagira neza utwo tu video tundi rero nanone twe turi kuri kuri Tanganyika nibuka hotel cyangwa beach twari turi huyariyo ntabwo nibuka neza izina hari nyinshi icyo nzi cyo nuko butane subirayo nzakora video mana yanjye iyo kuri ayo ma beach hafi ya yose mbereke ahantu henshi dutemberane ku buryo muzaryoherwa ndabibijeje rwose ku buryo tuzatemberana kuri beach zaho zitandukanye kuko afite beach nyinshi kandi nziza kuri nyine kuri Tanganyika utwo nitumwe mu tu video twaho hantu twari turi ndimo ngenda nuko nko nyine nari nambaye nari nabukere nari nziko ndi bufata ama video menshi ndiyo ariko nyine birangira binaniye nutwo ngutwo nabashije gukora muraza kuza kunyihanganira nibyo ngibyo mu byukuri nashoboye hanyuma rero izindi video nabashije gufata zo kugira ngo tugende dusangira mbasangize nyine Bujumbura nuko tujye gutemberana nanone umujyi wa Bujumbura tugenda tureba hamwe mu muhanda mu mihanda yaho kuno hameze bafite umujyi mwiza usa neza hateyemo ibiti ari henshi atukangiye Burundi narahakunze n'ubundi nansanzwe mpakunda naherukaga muri 2014 ndi kumwe n'abashuti banjye nanone twari tukiri n'abana tutazi niyo biva niyo bijya ariko nabwo turaryoherwa rero ejo ndi nagiye none urumva none ndi kumwe n'umugabo wanjye byari byiza twarishimye batwakiriye neza twarifotoje kuri tugeze kuri aeroport ya kuri aeroport yabo hari heza naho izo image zose ziragenda zihabereka donc dutemberana nyine umujyi wabo wa Bujumbura ntago ari wose twanyuzemo mu byukuri ntago wose nabashije kufirma nafashe video z'ahantu hamwe na hamwe muho twanyuraga tugenda mbese bose ntago twawurangije reka rero ndeke mukomeze kugenda mutembera urabona ukuntu nyine bafite umujyi mwiza hari mibiti byinshi nicyo kintu nabonye cyinshi kandi ni byiza pe ngiye nkunda umujyi wari wose nyine uri mibiti biri kugenda vivona impande abantu bibujumbura n'abana beza aho twagiye batwakiriye neza yo nari nibagiwe ukuntu batugaburiye twari ikintu cyitwa umukeke wabona nkuvuze umukeke ni ifi ibiryoshye mana yanjye cyo itagira amahwa menshi uretsemo hagati ariko ubundi utundi ugenda wirira neza bitakubangamira cyo beki firyoshye turya ikintu cyitwuburobe muri kubibona ha nibitunguru bega ibiryo biryoshye twarabiriye turishima nubwa mbere nari ndiye uburobe nubwa mbere nari ndiye umukeke mbese ni ibiryo byaryoheye Mana yanjye byari byiza twaratembereye tugera ahantu henshi aratembere tugera ahantu henshi aho tugeze nyine hamwe namwe twifotoza ahandi biratunanira umva
ndabizeza ko vuba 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 nzagaruka kandi tuzakora ama video menshi atandukanye nkababwira mbese tukatu iyo hari abarundi bishuti zanje tukabasha kubonana abarundi bakunda host ibisho ndabiswa ari benshi nako tukabonana tugahoberana ibintu bikagenda neza urugendo rwacu rwabaye rwiza kabaye kava kanse gato cyane ariko kabaye keza cyane ari ku rugendo rwo mu ndege 30 minutes mwinjira mababwira ikaze mundababwira bati tugeze iyo tugera ngaruka rero mwakaze cyane kubana natwe mwakaze cyane gutemberana natwe ibujumbura murabona ko ari heza imana ikomeze barinde ikomeze irinde abanyarwanda n'abarundi n'abandi bantu bose mudukurikira mwese mwese abantu mukunda host tv show mukunda couple yacu ndabashimiye ubutatu zakora vlog igaragara aho muzaba muri kutubona noneho twese turi kugenda tuboneka rwose kandi ndabizi neza ko bizaba byiza cyane bye.